Muraho mwese ndabashuhuje cyane, ndizera mwebwe mumeze neza kimwe nanjye meze neza, ndashima Imana. Ndashaka kubigisha ururimi rw'amarenga ibijyanye n'imyambaro harimo ingofero, kabiri harimo isengeri, gatatu harimo ikanzu, kane harimo ishati y'amaboko maremare, ishati ikindi ipantaro, inkweto, mu marenga inkweto ifite ubwoko butandukanye bisaba gusobanura. Urugero inkweto z'akamambiri, inkweto za bodaboda, inkweto zifunze, ikindi amasogisi, ikindi umupira, muremure, umupira mugufi. Ushobora kuvuga umupira w'imbeho ufite ingofero. Umwitero, umukenyero, ijipo, ikindi ikoti, ikote rifite ubwoko butandukanye, ikote ryo kwambara ugiye mu bukwe, hari n'irindi kote risanzwe. Ikabutura, Urakoze gukurikira amarenga, mwebwe bizabafasha nimusubiramo imyitozo, muzajya muhura n'abadefu, mugahura muri kugura ibintu bitandukanye bijyanye n'imyambaro. Thank you. Mwaramutse meze neza kimwe nanjye meze neza, ndashaka kubereka ibintu bize mu minsi yashize, ibijyanye n'ubwoko bw'amabara. Mu mabara harimo iki? Harimo ibara ry'umutuku, irindi rya kabiri harimo ibara ry'umuhondo, irindi bara rya gatatu harimo ibara ry'ubururu, irindi rya kane ibara ry'icyatsi, irindi bara rya gatanu ibara ry'umukara, irindi harimo ibara ry'umweru, irindi bara rya oranje, irindi bara rya nyuma harimo ibara rya kaki, Murakoze gukurikira videwo, namwe mugende musubiremo bizabafasha kuganira. Ukavuga amabara y'imyenda itandukanye, amamodoka, amabara atandukanye, byamfasha pe.